Yes, reka ngushimire cyane udukurikirana kuri YouTube channel yacu ni Byamare TV. Nizere uko mumeze neza cyane, iyo umeze neza rero natwe tuba tumeze neza. Tugezeho amakuru y'imyidagaduro kuri Byamare bagezweho hano mu Rwanda ndetse no hanze yarwo. Kuri ubu rero nk'uko tugufitiye cyangwa se nk'uko twakubwira cyangwa se muri ibyo ndirimbo zihimbaza Imana ni Gahongayire yahaye Afite Ubumuga Amagare 125 kugira ngo ajye abafasha mu buzima bwabo bwa buri munsi, biciye muri Ndi Neza Organization isanzwe iyoborwa na Gahongayire Aline. Abafite ubumuga mu karere ka Gasabo bahamagara azabafasha mu bumuga abafite. Igikorwa cyabaye kuri wa gatanu tariki ya 23 Nzeri 2022 kibera ku biro by'akarere ka Gasabo, abarimo meya w'akarere ka Gasabo umwari Pauline, umuhuzabikorwa w'umuryango For the Hungry mu Rwanda Ndayisaba Faustin, Gahongayire Aline n'abandi bari bitabiriye iki gikorwa. Ababyeyi batandukanye b'abana bafite ubumuga bari bazanye nabo mu rwego rwo gukomeza kubaba hafi bashyigikira ku ikubitiro Amagare Ndi Neza Organization yatanze angana na 30 ariko yiyongera ku yandi 40 uyu muryango wari waratanze mu karere ka Gasabo. Amagare yose akenewe angana n'125 uyu muryango uyoborwa na Aline Gahongayire wemeye ko yose izayagurira abafite ubumuga maze buri wese akabona irimufasha bitewe n'ubumuga afite. Nyuma yo gutanga aya magare y'abafite ubumuga, umuyobozi w'akarere ka Gasabo umwari Pauline ahamya ko ari igikorwa cyiza kizafasha aba yahawe abangaba basanzwe babana n'ubumuga. Uyu muyobozi rero yanashimiye abafatanyabikorwa basanzwe bafatanya mu bikorwa bitandukanye by'ubugiraneza. Ati abafatanyabikorwa b'akarere ka Gasabo bafatanya muri byose, nuko uyu munsi musanze batuzaniye amagare ariko badufasha no mu bindi birimo kubakira abatishoboye, gira inka n'ibindi. Yakomeje agira ati baduhaye amagare 30 azunganira abamugaye ariko batwemerera ko ejo bazatwongera andi 40 ndetse batwemereye kuzaduha andi aburaho ngo yuzure 125 dukeneye muri rusange. Ni ibintu byiza cyane. Ibi ngibi rero ni amagambo yatangajwe n'umuyobozi w'akarere ka Gasabo meya umwari avuga ko kuba bafite ubumuga babonye amagare babonye inyunganirangingo zizabafasha ndetse bigafasha n'ababyeyi bajyana abana ku ishuri babahetse bitewe n'ubumuga bafite. Gahongayire Aline rero avuga ko bishimira ko bakomeje gukora ibikorwa by'ubugiraneza no gufasha ingeri z'abantu batandukanye. Mu ijambo rye rero yagize ati ni ku nshuro ya kabiri ubushize twabazaniye amagare umwe twabanje bigasaba ko ari naho Ndi Neza Organization ikorera, utaha tuzajya n'ahandi. Uyu muyobozi usanzwe ari n'umuhanzi indirimbo zo kuramya no guhimbaza Imana avuga ko muri we anezezwa no kubona hari abishimye yabigizemo uruhare kandi akishimira uburyo uyu muryango abereye umuyobozi ukomeje kwaguka no gukora ibikorwa byinshi. Angana rero akomeje agira ati uretse kuba ndi umuhanzi ndi n'umuyobozi wa Ndi Neza Organization, twita ku bana, ku bagore no mu bafite ubumuga, tugira icyitwa We for Love. Ndi umuhanzi ariko wahamagariwe kugira urukundo. Nk'uko Gahongayire yakomeje abivuga, aya magare buri rimwe rifite agaciro k'ibihumbi bigera kuri 150 by'amafaranga y'u Rwanda. Ibi bisobanuye ko atari buri wese wabona ubushobozi bwo kuryigurira ku buryo bumworoheye, kubera uburyo aya magare usanzwe ahenda cyane. Ibi byose rero Ndi Neza Organization ikora ifatanya n'abandi bafatanyabikorwa batandukanye nk'uko byagenze muri iki gikorwa. Bafatanya na Food for the Hungry, umuryango utegamiye kuri leta ukorera hano mu Rwanda. Umwe mu bahawe kuri aya magare uyu yitwa David Gacamo Makuba, usanzwe yiga muri kaminuza nkuru y'u Rwanda. Uyu ahamya ko aya magare afashe cyane kuko kuyagendamo ujya ku ishuri bitandukanye no kugendesha amaguru ibintu
usanzwe bigoranye cyangwa se navuga yuko byamugoraga. Uyu nguyu rero yagize ati iri gare rizamfasha byinshi birimo no kugera ku ishuri kuko niho ikenera cyane. Igare turikoresha kugenda aho utabasha kugendesha amaguru, ndagufasha kuko inyunganirangingo rero niko yavugaga. Usanzwe rero umuryango ndi neza ubuganisha ni ukora ibikorwa bitandukanye ariko byiganjemo byo gufasha abarimo abagore, abana n'abafite ubumuga butandukanye. Reka rero mbashimire cyane mwese rero mukomeze kudukurikirana kuri YouTube channel yacu Ibyambare TV. Nizere ko mumeze neza cyane. Iyo umeze neza rero natwe tuba tumeze neza. Kudukurikirana ukaba utarakora subscribe, uyu ni umwanya mwiza wo kureba ngo hasi bitume tukuye yanditseho subscribe no ikanda ugakana no kunzogera byegeranye ndabizi neza amakuru yacu azajya kugeraho muri mubambere. Tukugeza amakuru y'imyidagaduro, amakuru y'ibyamamare abagezweho hano mu Rwanda ndetse no hanze yarwo. Ciao ciao.